Karame, ni wowe? Saymıyordum ben. Mwana nyange, nyagasani Fati, bari bamaze igihe kirekire badaherukana. Twibuke season yacu ya mbere aho twagarukiye, twasize aho Etani abashije kuba yagaruka, kandi Etani mu kugaruka yaje afata umwana we bya nyabyo. Aya basi, ibi byose tuzabikurikira, muhumure. Ngo bimeze bite? Hey! Sasa ku ruhande, izi ni incamake z'ibyo twabonye kuri The Secret. Bimeze bite rero? Ngo byifashe bite rero? Ninjye wiyiziye, ninjye gitinyiro, ninjye rutavugirwamo, ninjye papa bwenge wumva Sankara the Future. Sasa uyu munsi bimeze bite? Ni aka kanya, ni ibiri kuba. Wibuke dutangira sefita episode yacu ya mbere bamwirukankana. Lerden birini Hey! düşünüyoruz. Bir kız. Biraz da şeymiş hocam. Sasa ku ruhande, Yollayan. abaturage bose bapanuye. Sasa bateye inzu ya tica. Ibyo umukobwa yibukaga byose byarangiye. Ibyo yibukaga ni ibyabashe kuba byaba, ntabwo ari ibyo yibukaga, ahubwo ni ibyabaye mbere y'uko ibindi byose biba. Badushubije inyuma ho gatoya. Hey! Episode yacu ya mbere ahangaha niho twaba twagarukiye, mama we. Bir iş adamını darp edip paralarını çalmış. Sasa hari umukobwa watatse umucuruzi, Gördünüz mü? amwiba amafaranga. Hey! Ese uwo mukobwa nawe wabonye? Hayır. Nawe nigeze mbona. Umusore arakana. Hey! Kandi umukobwa ari mu nzu yande? Ya Ari, ari we tica. Bimeze biti? Aramuhishiye, mama we. Ugari yikangamo. Akşamlar hocam. Wihangane kuba tugukanguye. Size de. Kandi ugire umugoroba mwiza. Namwe mugire umugoroba mwiza. Nta kindi cyabaye, abaturage bose ari bamwiyumvamo, azi kubana n'abantu, mama we. Hey! Polisi iraburiwe, kandi byanga byakunda Sevida ari mu nzu y'umugabo yihishemo. Bamaze gukubitana mu kanya barahuye, yeah. Hocam, Allah sizden razı olsun. Mana nyagasani, ndagushimiye. Benim yüzümden yalan söylemek. Aha turamfashije, uranyitangiye, bitumye witwa umubeshyi. Urabeshye kubera njyewe, urakoze cyane. Agakobwa kaze gushimira. Hepsi yalan. Ati abantu bose barimo baranyita umubeshyi, barimo baranyita umujura. Biraz. Ati ibi byose biri guterwa n'umugabo bita Ugari. Yolluymuş. Numfate nk'umukobwa mubi Ne be? nk'uko abantu benshi bari kubibona. Hey! Ubwo twatangiye episode yacu ya mbere, aho uyu mukobwa yaje akisha k'uyu musore iwabo, agahura nawe akamubwira ati akuremo inkweto ku itapi. Ndimo nabibutsa. Hey! Hırsızlık yapmadınız mı yani? Ese kuki bose bari kukwita umujura koko? Niyihe mpamvu? Eh! Kuki bakwita umujura? Niyihe mpamvu? Mama we, oya, siko biri, ntabwo ndi umujura. Ibyinshi bavuga ni ibinyoma. Hey! Kandi byabaye turabizi. Çaldım diyelim. Wowe uramfata gute? Uramfata nkabo? Kardeşimi az kalsın öldürecekler. Impamvu y'ibi byose ndi kubikora ni ukugira ngo nabare musaza wanjye. Hey! Ninabikora gutya musaza wanjye arapfa. Aya basi, arapfa. Kandi kuko niko biri, ntabwo umukobwa abeshya. Yeah. Ari yarabyumvishe, ariko ndabona wakomeretse, wakomeretse. Umukobwa ageze gutya kumbe kuko yakomeretse, yakomeretse ku ivi. Bir şeyler getireyim. Reka nkuzane buri kimwe cyose, wiyiteho. Ariko hari serivisi nshaka gusaba, ndagira ngo ufashe. Kardeşimi aramam lazım. Çok Wanije telefone merak ettim. nkahamagara musaza wanjye, nkumva niba atari mu bibazo. Nta telefone mfite, nta telefone mfite. Hey! Mama we, imeze bite sasa? Mfite Bunu kullanmıyorum mu? ngo nta telefone afite. Umukobwa yaratunguwe. Hayda. Ndakora iki sasa? Ku ruhande polisi. Uygar Bey, Nyiricyubahiro Ugari, karakola gidip şikayetçi andikira urwandiko polisi olursanız emin olun bulacaklardır. Wandikire polisi ku statement ya polisi. Peki. Ubandikire, baraza kugufasha, baze kubona uriya mukobwa yuko wibye amafaranga, ubundi bagufasha bamugaragaze. Urakoze cyane, komisiyoneri wa polisi. Hey! Ugari, polisi irangije ifata urugendo iragenda. Polisi iraburiwe. Ayrıldı da içine girmedi ya bu kız. Ni gute abicucu mubura umukobwa? Da bir yerlerde işte belli saklanıyor. Mwakabaye mureba buri hamwe, mukareba hano igikobwa cyihishe. Basirapu. Sevda'yı bulmadan bu gece Sevida natagaragara, kimse evine gitmeyecek. iri joro mwese muraza kurimara hakuno, ntabwo muraza gutaha. Şu Tuğçe da evini göz hapsinde Ahubwo aka kanya tujya kujya kwa Tugushi, tutun. tujye kurebayo. Bir gelmez haberim olur. Wasanga ariho yihishe. Uranyumva muginga? Tamam patron. Yego patron. Hey! Mama we, tujye kureba kwa Tugushi. Adım Uygar Sarıkaya. Amazina yanjye banyita Ugare Serekeya. Müstakbel karımı almadan şu Ndarahira ku Mana, nindamuka herkes bunu böyle nabonye umugore wanjye w'ahazaza, fikirse bu mahalleye buri umwe wese wo muri iki giturage gitmem. haraza guhura n'ibibazo. Ikigome ni ikigome ubwacu, abaturage bose baravuga: "Reka, reka, reka, ndagiye, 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 ndagiye." Ni umukire, baramutinya cyane, ni umukire, baramutinya cyane. Ugari serekeya, mama we, bimeze bite? Ese Sevide aragaragara cyangwa nagagaragara? Bari kuvuga ko yibye amafaranga y'umukire. Sasa nibwo atinze ku ruhande. Ben olsam Sasa agakobwa kari mu nzu katangiye kwipfuka no kupfukura. Pek bak. Yeah. Bazen diyorum, acaba ne günah işledim de başıma bunlar geldi. Sonra da anlayamıyorum işte. Ati biri kumbaho byose, ntabwo nari no gusobanukirwa ibyo ari byo. O bahsettiğim Uygar denen pislik var ya. Ati byose biri guterwa n'ubwo bita Ugari. Babamın ona tonla borcu var. Ugari, ababyeyi banjye bamufitiye ideni. Evimiz, her şeyimiz o. Yishyuye ideni ry'inzu yacu. Beni onunla evlendirmek Byabaye ngombwa yuko asaba ababyeyi banjye kugira ngo umushyingirwe istiyorlar. maze birangire ushyingirwe ku gahato, ariko njye ntabwo mbishaka, bari kumpatiriza. Beni anlamak istemiyor. Umwanzuro wanjye, ntabwo mbishaka. Iya, bari kumpatiriza, niyo mpamvu ndi gukwepa uyu mugabo. Biza ashaka kugira ute mariage yihute ihute. Sasa umukobwa ageze gutya ku ruhande. Peki oğlunuz mu hocam? Fotoğraftaki oğlunuz mu hocam? Ese iyi foto niyo umuhungu wawe, mwarimu? Ya, niyo umwana wawe. Ni nziza cyane iyi foto, iyi foto ni nziza cyane, ya. Merak etmeyin, benim nazar Ntugire ikibazo, uyu mwana murasa cyane, ya, ni mwiza. Sasa ukavuga ifoto, umusore uranga bikamubabaza, agahinda kakamwica. Bir şey evlenmişsiniz belli. Bitumye ngira amatsiko yo kureba Bir oğlunuz olmuş. mama w'umwana we, mama we, kuko biragaragara ko na mama ari mwiza, kuko umwana ni mwiza. Bitumye ngira amatsiko yo kureba umugore wawe ukasa. Şimdi siz şükretmeyeceksiniz de kim şükredecek, değil mi? Niyo mpamvu uhora ushimira Imana nkayoberwa impamvu. Sasa ukavuga disi avuga ku mwana we, akavuga ku mugore, umugabo amarira yizinze mu maso. Nubwo bavuga ngo amarira y'umugabo atemba agwa mu nda, uzacunge neza umugabo ufite agahinda, amarira yizinga mu maso. Ntabwo yarira nk'umugore gatembe ku matama, ahubwo amarira y'umugabo atemba agwa mu nda, kandi kuko nibyo. Sasa ku ruhande Sevida yitegereje agafoto neza, yeah. Sahi hocam, eşiniz nerede? None se mwari, umugore wawe ari hehe, ko nawe ndi kubona, ko nawe mbona? Yeah. Ze gutya sasa, hey! Agire gutya ashaka ifoto y'umugore we. Sasa umugore ntawe abona, byanga byakunda. Ese umugore ari he? Niba afite umwana, umugore ari he? Sasa nibwo atinde ku ruhande, Ugari aracyari hanze we n'abagabo be. Sasa Videra ababonye, Sevida arungurutse abona abagabo baracyahari, arongera n'insimba, habuze gato yari amuyotse, yeah. Var ki ben de gideyim. Bino bigoryi ntabwo biravanga ngo bigende, yeah. Nefis görünüyor valla. Mbega ibiryo biri kugaragara neza we! Siz hocam? Kutigeze unumira, mwarimu, ngo uze dusangire, kutanumiye? Hi? Zaten sizin için hazırladım. Sasa wowe ufate icyo kurya icyo ari cyo cyose, uracyemerewe. Ben tokum. Ariko njye nahasi, ntabwo ndarya. Buyurun, soğutmayın. Icara ufate Nereden anladınız ufate ibyiciro byawe maze aç urye. olduğumu? Se kuki udashaka kurya? Ariko njye ndashonje cyane. Niba ushonje nyine, niyo mpamvu nakubwiye ngo ishimire icyo kurya, ishimire icyo kurya. Hocam Ariko mbere na mbere, mwarimu, bu reka tumaze tumenyane. arada Amazina yanjye Sevda ben. banyita Sevida. Bakoranyemo, ni ubwa mbere bahuye. Ben de Ali. Yamukishije, nanjye banyita Ari, nanjye amazina yanjye ni Ari. Hey! Barahuye, bahuza ibiganza. Mama, nanjye amazina yanjye banyita Ari. Memnun oldum. Ni byiza guhura nawe, Ari we, biranshimishije guhura nawe, Ari we, biranshimishije. Sasa umukobwa abonye igisore, ariko igisore ko gitandakura, uyu mukobwa di ukabona ko harimo uruntu runtu. Teşekkürler. Ishimira icyo kurya, ndagushimiye. Sasa yatangiye kwita ku mukobwa, ni umushyitsi, yamutabaye, yamutabaye. Sasa agiye gukora mu byo kurya. Ya ilaç kattıysa? Umutima uramubwira uti: ese kuki yanze ibyo kurya? Ni iyihe mpamvu? Ya- Kuki adashaka kuba yabirya? Varsa bana. Sasa Ali nawe ageze imbere arahagarara, yumva umukobwa ari gutekereza mu ntekerezo. Sasa kugira ngo amutinyure, amwereke yuko nta mutima mubi, Kinyiwe. yaraje arivugisha ati: "Umunyu ni mukeya, ko twumva umunyu niba wakoze," kugira ngo yereke umukobwa ko nta kibazo gihari, ibiryo atamushinyamuka ngo ukumve ishimira icyo kurya. Agakobwa karatinyutse, yari ageze ngo wenda yamushiremo ya miti yahindi umukobwa arya ugasanga yisanze mu gitanda. Yeah. Mujye muba maso, burya umukobwa w'umuco yirinda gusura umusore. Nujya no gusura umusore, uzajya kumusura iwabo hari n'ababyeyi, ko numusanga muri ghetto dore aho nibereye. Karısı çok Naho ngo wumva ngo umukobwa ngo afite inda, nuko nuko biza. Siz anlaşılan. Yeah. Sasa ku ruhande warakomanze, umukobwa yikangamo, hari uwakomanze, ajya kureba niri komanze yikagamo. Kim acaba? Ninduje, ni umugore wawe, ni umugore wawe uje. Siz gidin yemeğinizi yiyin. Jya kwicara, nta kibazo gihari, jya kwicara. Yeah, amusaba kujya kwicara. Ya. Niwuhe muntu ujera ko bakagira ubwoba karimo guhigwa, bari kukwita umujura. Hey! Sevida ari guhigwa, kumbe kujya kureba sasa ni Tugushi, ntabwo ari Tugushi we, nari mbabeshye, nari mbabeshye. Uyu mukobwa ni Dungo Mukarukundo, ndetse agakobwa gakunda tica. Hanım. Diyongo we ka Mukarukundo. Ben öğlen istediğiniz ilacı Sasa ndi hano ngo nkuzaniye imiti. Yeah, kari kamuzaniye imiti. Da zahmet etmişsiniz. Babare kuba ngushize mu bibazo ngatuma igenda ijoro. Uğrar alırdım. Nakabaye naje mu gitondo kuyifata, ariko nta kibazo gihari. Yeah. Peki ne Naguha amafaranga angahe? Hiç önemli değil. Amafaranga yareka ntuyame. Olmaz ama lütfen. Kubera iki naguha amafaranga se bisaba igiciro? Kasayı kapattık. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Kumva agakobwa ni uburyo kamurebamo, reba uburyo kamurebamo mwa bantu mwe. Bir ara uğrar bırakırsın. Ndahamye ejo mu gitondo uraza kuyanzanira amafaranga, nta kibazo, igihe cyose wayanzanira nta kibazo gihari. Yeah. Urakoze cyane, none nongere ngushimire. Duygu. Kunda ku ruhande uyu mugore murabizi ntabwo yishimira tica na gato. Diyongo mwana wanjye Mukarukundo kagira urukundo. Ne işin var burada kızım? Uri gukora icyanga mukobwa wanjye? Öğlen sorduğu ilaç depodan gelince bırak. Nari ndi hano kunzaniye imiti ari. Ha, Eh, ben de sen gelmeyince. Sasa ni ukwitonda kuko turi mu gihe kibi. Rafta tuhaf tuhaf adamlar Hari umuntu mubi var. uri muri aka gace kacu, muri iki giturage cy'iwacu. Biraz önce polis buralarda bir kıza. Polisi irimo iramuhiga hirya no hino, ni umukobwa. Her neyse. Size iyi geceler. Gusa mwicunge, gusa mugire ijoro ryiza, namwe mugire ijoro ryiza, murakoze cyane. Umugore agira gutyo, kumbe yabonye inkweto. Ewe datawe, ntacyo mubonye. Umugore asezera umusore, ariko kugenda abona inkweto hasi, abona inkweto. Mama we, iyo ugira ijoro ryiza tica. Yego, agakobwa uburyo kamurebamo, kumba agize gutya arongera arahindukira, zireba neza, ni inkweto z'umugore, ni inkweto za Sevida. Byanga byakunda umugore arabivumbuye tu, arabivumbuye, kandi ni abanga ry'abagore we. Sasa nta kindi cyabaye, Sevida yari yitsimbye. Hocam, bence bu kız size yürüyor. Ariko Yani mwari ntabwo ubonye ko nta mukobwa yakurebagamo? Ben ilgilendim. Yakurebagamo. Eşinizin yerinde olsaydım sizi bir Menya utabibonye, buriya muri mwe mwenyine menya hari ibindi byaba. Sora arahindukira, ni ibiki, ni ibiki byaba? Si Kigali we, wakanagira ukarabiwe. Iki gisorera sasa ari we yifitiye amagambo make, ntabwo agira amagambo menshi. Wapi, reka reka, inka nyiri kubabwira wambona mu buzima busanzwe yayo ntabwo ajya mvuga, yakumva amagambo yanjye ari make cyane. Sasa nibwo tukurana. Evin içinde bir çift kadın ayakkabısı Wigeze ubona hariya hirya inkweto z'umukobwa ra? vardı. Inkweto z'umugore. Ben öyle bir şey görmedim. Mwana wanjye, biriya bintu ntabwo bisanzwe. Sen bir bakışta nasıl korktun? Nanjye nazibonye inkweto z'umugore. Gözün ondan başka hiç. Ibi bintu ntabwo bisanzwe, Duyungu we. Duygu. Umva Duyungu. O polisin aradığı hırsız kız Ali'nin evinde olmasın? Buriya ziriya nkweto si iz'umukobwa bari guhiga, polisi iri guhiga. Sakın. Uri mu nzu kwa Ari, mu nzu. İlhan. Ari hani. Ve evden apar topar çıkınca sen de beni merak ettin tabii. Sasa ubu nibwo dutashye. Wowe ugiye he nawe? Ben hastaneye gidiyorum. Ngiye kwa muganga. Hastaneye mi? Kwa muganga. Bunu acile götürmüşler. Sasa umuhungu wa Nazimu. Ben de gidip bir bakayım. Ambulance imaze kumujyana, ubu niwe ngiye kureba. Waza tukajyana? Gelin hadi. Nta kibazo, mwinjire mu mutwe tujyane. Hey! Umuhungu wa Nazimu ambulance yamujyanye. Sasa umugore ahangaha we ari kubitekerezaho neza, ntabwo arafata umwanzuro. Nta kindi cyabaye, binjiye mu modoka. Sa ku ruhande Savida ngize gutya yaraje asanga umusore uri gusenga. Burya mwa bantu mwe, burya ubuzima dufite kuri iyi si ni bugufi. Ya utabayeho usenga ngo ube ukorera Imana, sinzi icyo waba umaze ku isi. Burya ubuzima turabufite kugira ngo buzaduheshe ubuzima bw'iteka, tubeho dukunda Imana. Siz Yeah. Ku ruhande sasa Sevida yaje kureba teacher, kumbe ku kanya akimubaza ngo ese usengera mu rugo? Yeah. Uwo ninde ku mahanga ya wowe? Uwo ninde uje? Umukobwa agira ubwoba. Uwo ninde uje? Sasa ku ruhande Sevida afite ubwoba, ari kwitwa umubandi. Sasa ni murokore. Sevgilisi terk etti. Ari uwo yari azanye. Girdi, çıkar, Sasa uruhanga wazanye yuttu, midesini yıkadı. ari kugerageza kwiyahura kuko umukobwa yamusize. O da bileklerini Umukobwa yahukanye, yagiye. kesti hocam. Ari kwiyogeza ibiyobyabwenge. Şu bileklerin Sasa yegeje no kwiyahura, yegeje no gusimbuka hejuru y'inzu. Haline bakın hocam. Dore ukuntu yabaye, yakase imitsi ye yose y'amaraso. Ubundi iriya mitsi iyo bayikase amaraso arava mpaka iriya mitsi. Hocam, bu kardeşimizi sevdi. Amaraso arava mpaka. Da bunalıma girdi, çıkar. Ati uyu musore Tamam. umukobwa bakundana yamutaye, agerageza kwiyahuza ibiyobyabwenge. Bir kutu hap yuttu, midesini yıkadı. Agerageza no kwiyahura, Bileklerini kesti gusimbuka hejuru y'inyubako. hocam bir ay önce. Yeah. Şu bileklerini Reba ukuntu yabaye, yakatse imitsi yo yose. Iriya mitsi iyo uyikase y'amaboko amaraso arava mpaka upfuye, ushize mu mwuka. getirdim hocam. Ya bırak yaşamak istemiyorum. Muvandimwe wandetse, njye ntabwo nshaka kubaho. Ntabwo ashaka kuba, agiye kwiyahura. Sasa murakore. Siz gelmişsiniz de. Sasa munegereze. Bir dakika bekleyin hemen. Iminota 2 ndagaruka, muntegereze. Mwana muvandi, tube tumutegereje. Sasa murokorewe yagiriwe neza, abagenda abandi bantu hirya no hino neza. Mfite abashyitsi. Kim? Abashyitsi ni bande? Tanımıyorum. Nanjye ntabwo bazi. Birini mi misafir edeceksiniz? Hüdaverdi ile gelmiş. Ati ni inshuti yanjye bita Murokore. Ha verdi. Murokore Arkadaşım. ni inshuti yanjye. Başka zaman misafir etseniz olur None mu? waretse uwo Murokore akazagusura ikindi gihe? Olmaz çünkü Oya. biraz acil. Hari inshuti yacu yindi twungutse igiye guhura n'ikibazo ngiye gufasha. Daha fazla bekletmeyeyim. Siz içeride Ntugire ikibazo, istirahat edin. ujye mu cyumba uba urimo. Gönderene kadar. Nawe uraza kubimenya ko uri mu cyumba, uba uri mu cyumba, sibyo? Tamam. Yego, nta kibazo, ndaba ndi mu cyumba. Hocam Hey! ben bir ayakkabılarımı alayım hemen. Reka basasa banze mfate inkweto zanjye hatagira uwinjira akazibona. Banze ngureho inkweto zanjye. Sasa inkweto ziwe ziba ziri ahagaragara, ariko madamu yazibonye. Byanga byakunda batangiye gukeka ari abaturage. Bak kardeşim. Nibwo ati ku ruhande ati muvandimwe, nagira ngo wumve. Benim çıkardığım sonuç şu. Aslında Allah sana yardım Ati nkuganire inkuru. etmişti. Ati Imana iracyagufasha intege guta. Bir de intihar Hey! etmişsin. Hocam Mwarimu. iflas ettim. Ati ntabwo ushaka gukomeza kuba mbabaye. Bu yüzden terk etti zaten. Ati umukobwa dukundana sinzi impamvu yansize akagenda. Allah yardım etti diyorsun da Twari twapanze kuzakura mariage. yüzüme baktığı bile yok. Ni gute Imana avuga ngo yamfashije? Umukobwa yandiye buri kimwe cyanjye cyose, kila kitu, ibyo nari mfite byinshi arabirya, arangije arigendera. Sevgilinin gerçek yüzünü göremeyecektin. Ati buriya ni nk'Imana yakweretse ishusho yiwe kugira ngo utazabana nawe ukicuza, umenye yuko atagukunda, Paran için evlen. ahubwo yari yarakurikiye amafaranga. Ariyo mpamvu yifuje mariage, ariyo mpamvu yifuje amafaranga, aricyo yifuje. Yeah. Birlikte sevgilin seni terk etmedi. Uwo mukobwa mureka agende kuko Sen onu terk ettin de haberin yok. Mureka agende kuko nta rukundo yari agufitiye. Yani aslında Gusa umenye yuko kurtardı. ari Imana yamugukijije uwo mukobwa. Ahubwo ugende wishime, uvuge ati Imana yawe imunyejeje. Nsezeranya ko ugiye kumwibagirwa, Yüzü daha vardır. ukomeze ubuzima bwawe. Sen tek yüzünden bakmakta ısrar edersen yanılırsın. Burya mu buzima ntabwo wabaho udahuye n'ikibazo. Ondan sonra da Ubuzima bumeze nka test, bumeze nk'isuzuma. ben bunları hak edecek ne günah işledim diye hayıflanır durursun. Iyo ugize amahirwe iryo suzuma rimeze nk'indwara urarirokoka. Ubuzima bumeze nk'indwara. Hey! Iyo ukomeje umutima ugakomera, iyo ndwara urayikira. Hayatı bir sınavdan ibarettir. Niyo magambo amusubiriramo, ati ubuzima bumeze nk'isuzuma. Da sabır işi. Rimwe na rimwe hari igihe uhura n'ibibazo, ugahura n'ibintu biguhangayikisha, ariko burya iyo ukomeje umutima urawutsinda. Kandi umukobwa nawe afite ibibazo, nawe yumvisha amagambo aporofitiraho, nawe afite ibibazo. Ubuzima bumeze nk'isuzuma. Rumeze nk'indwara, iyo wihanganye urayikira. Sasa ugira ijoro ryiza. Sasa tugushi. Hey! Arimo arataha, ni mu ijoro. Yeah. Ku ruhande kumba tugushi ugari yamugezeho. Nerede? Sevda ari hehe? Ugari, hey! Sevda nerede? Ndashaka kumbwira ahantu Sevda ari. Bilmiyorum. Ntabwo mbizi. İçeri geç. Reka tujye mu nzu. Biliyor musun bilmiyor musun göreceğiz. Geç. Turabemo indani turebe kuko niba Sevda ntawe urimo. Tujye mu nzu turebemo indani niba Sevda ntawe urimo. Sasa nta kintu byabaye ku ruhande, binjiye mu nzu mo indani bajya kureba Sevda ese arimo cyangwa ntawe urimo. Sevda! Sevda, Sevda mukundwa! Sevda! Sevda cyana juru, Sevda we, Sevda, Sevda. Umugabo akunda Sevda shawe, akunda Sevda ni nkuko nkunda mama bwenge mwa bantu mwe. Yewe data we! Sasa ku ruhande tugushi arareba. Hey! Umugabo yataye umutwe, yagiye hehe? Nereye gitti? Nereye gitti? Yagiye hehe? Bilmiyorum dedim ya. Size Ariko ugare nakubwiye ko nabizi. gelmedi mi? Sinzi ahantu yagiye. Sasa Ayakta kaldınız. Gusa ntabwo ubona uburyo mpagazemo, ntabwo ubona ibyiyumviro byanjye. Biraz oturalım, Sasa uragira ngo wicare, sohbet ederiz. dusangire icyo kunywa, turangiza tugere gutya tuniyaranje nk'abantu bakuze. Ariko ushoboye uzi ko ari byo. Sasa kandagira ukarabe, kandagira ukarabe, ugire gutya. Ariko uzi ko ari byo di icyo gitekerezo. Kumbe nta mikino! Mbwira ahantu Sevida ari. Sevda Hanım. Mbwira ahantu Sevida ari. Gufatira kandagira ukarabe arayikanda. Dore nanjye ibi ngibi nibyo nagukora ibyo ukamenyera. Egera gutya njyewe nanjye nibi nagukorera kigariwe kandagira ukarabe gusa njyewe. Mbwira ahantu. Sevda Hanım. Mbwira ahantu Sevida ari. Nerede olduğunu söyle. Mbwira ahantu Sevida ari. Seni. Mu gihe utaricira mu bibazo cyangwa ujya mu bibazo, mbwira ahantu Sevida ari byanga byakunda. Kardeşim pilot diye birine borcu var. Numvise bahamagara izina pilote, uriya amafaranga bagiye kuyashyira. Para bulmak için ayrıldı yanımdan. Ati pilote akeneye amafaranga kugira ngo musaza wiwe aticwa. Pilote. Hocam gene arıza Muvandimwe, getireyim mi? turagushimiye. Yapmaz artık. Ariko ni ibintu bisanzwe. Bunu unutma. İntihara falan kalk. Usezeranye yuko Çıkmak yok bir daha. ugiye kubyibagirwa gukomeza ubuzima bwawe. Çok teşekkür ederim. Nagushimiye mwarimu. Sasa umusore yavuye hakuno ahangaha. İyi geceler. Mugire ijoro ryiza. Afashe umwanzuro wo kutiyahura. Neler dedi? Yeah. Urugo aragenda afasha abantu hirya no hino. Yavuye ku muhanda afashijwe na tica. Sasa ku ruhande tugaruke kuri indi. Hey! Uyu mugabo bamwita mu kiyemwe pilote. Pilote nta mikino agira, muramuzi pilote. Mukingo, uranyumva? Pilotun adamı Pilote ni umugabo. tecavüzcü çıktı dedi. Ni umugabo ugira icyubahiro. Hey! Nasıl bizim itibar? Ni gute watinyuka kumukinisha pilote? Ye, ni gute ukinisha pilote je? Ariko je Sarkmak var urabizi sinjya kitabımızda. nica abagore cyangwa nimbangamira abagore, igitsina gore, abagore n'abana. Pilote ntabwo ajya abica. Pilot. Pilote. Yeter ölecek. Ndakeka bihagije. Sen git şöyle Uwo muginga yasakuza buna bak. Reba telefone yanjye twumve umuhamagara ninde. Sana telefone yanjye numve umuhamagara ninde. Sasa ku ruhande ni pilote. Uygar. Ni ugari uguhamagaye, ugari sirikeye. Sasa kureba ni ugari, uyu gare pfutsi rimwe bogisi yamudomye imwe itagira iya kabiri. Aç aç. Sasa fungura telefone yitaba umuginga. Yego, ndakumva ugari. Uygar. Vuga ugari. Nasılsın kardeşim? Bimeze bite muvandi? Meze neza. İşte. Niki? Diye biri var mı şu anda senin yanında? Sinani ntabwo muri kumwe aho ngaho? Sinani agira gutya abona Sinani arahari, Sinani arahari, Sinani. Var veya yok. Oya, nawe uhari arabihakana. Ni ikihe kibazo? Onu söyle. Paramı çaldılar pilot. Amafaranga yanjye yibwe pilote. Sana zahmet o Sinan'ı biraz yanında tut. En azından ben sal Amafaranga yibwe yibwe. diyene kadar bırakma. Ndakeka ko uwo mwana Sinani abiziho hasi. Muvane nyumva. Çocuk tamamını None amafaranga yanjye, amafaranga uragira ngo niryo yakuzanira? itibar. Ngo ugufashe iki? Eh? Benden çaldılar diyorum pilot. O senin. Ah, pilote nibwe nyine, ni ibibazo byawe wibwe. Çağır. Ben hemen gelirim. Nta mpamvu yo kumpamagara. Borcumuz var. Umbwira ibibazo byo mu buzima bwawe. Çiğnemem. Uribwe, urumva nagufasha iki? Tamam kardeşim, tamam. Muvandimwe, Ama rahatsız ettim seni. umbabarire. SMT, SMT ni ukuvuga ngo umbabarire, umbabarire. Kapat. Yeah. Yerine tüküreyim seni. Ubu ni umwanda, ni umwana ageze gutya abona kandagira ukarabe yari igiye kubimenyera mu kanya tugushi. Ye tugushi ni togusa abaze gato. O parayı Amafaranga yose wanzaniye Uygar Sarıkaya'dan mı çaldın lan? nayo wibye Uygar Sarıkaya? Yok abi. Oya, ntabwo amafaranga yigeze yibwa. Lan mı söylüyorsun? Urabeshya sha. Vallahi hiç almadım ben. Oya muvandimwe, ntabwo ngubeshya, ndi umunyakuri. Ablamdan aldım ben o parayı. Ariya mafaranga yavuye ku mushiki wanjye, yatoze ku mushiki. Ablası çalmıştır. Uwo mushiki wawe si uwo bari guhiga wibye amafaranga ra ye? Ablamı karıştırma. Oya, ntabwo ari we wibye amafaranga mushiki wanjye. Sen karıştırdın. Uwo mushiki wawe nshaka kumenya uwo ari we, byanga byakunda. Oya Vidati sasa, ku ruhande hari uri gukanguka inyuma yabo, gukanguka kandi arakanguka asatira bucura, hey! Gözüm gör. Arakanguka asatira bucura, fatira bucura. Lan. Vanga ugende. Tegereje iki? Vanga ugende. Kumbe inyuma yabo uwagihagwa, hey! Yaklaşma. Nunyegera ndaza kukurasa. Abapagasi be bashwanye, nunyegera ndaza kukurasa. Sorunu. Oya muvandimwe. Ne biliyor musun? Ntituze kubikora muri ubu buryo. Ye sasa ku ruhande abatunga imbunda, twaza ibintu gake muvandimwe. Halbuki eğer bir silahı çektiyse Tuvugane, imbunda yishire hasi utuze. Nta mpamvu yo guhubuka. Sasa ageze gutya ku ruhande, kurayo imbunda mu gahanga rimwe umugabo nta mikino agira, nayo nta mikino agira umugabo nya, nta kindi cyaba ku ruhande. Hari abatamenyerwa. Şunu. Uyu murambo muyiteho mukure hakuno. Görmeyi hiç sevmem. Ndakeka namwe mubonye isomo nuko ngenzereza abaswa. Hey! Kazungu, wabonye uko nzakugenzereza wa mugenga we? Iki hari igihe udutesha umutwe filime ikatubira kandi yari iryoheje. Sasa nta kintu cyaba ku ruhande, hey! Hari yakuze hakuno. Biraz ayıp olmuyor mu ama? Böyle millete vaaz veriyorsunuz falan. Ati impamvu ndi gukeka abantu, ndi kubatinda, nuko bashobora gukwirakwiza ibihuha, yeah, bakavuga ko ndi hakuno. Yiyecek bir şeyler ve battaniye. Oya, ntugire ikibazo, nari ndi hano ngo nkuzaniye ibiringiti uryame wiyorose. Geceler. Ugire ijoro ryiza. Birazdan giderim zaten. Ndaza kuva ngaha vuba, ntuze kujya kurambirwa cyangwa undambirwe. Bilirsiniz. Oya, nta kibazo. Misafirleriniz gitti mi? Abashyitsi bawe bagiye, abashyitsi be bagiye, ba murokore bagiye. Sasa umukobwa ahari atangiye gutekereza byinshi. Hey! Yeah, acumbikiwe na Ari. Deyince nasıl da bozuldu adam. Kumenya nakoze amakosa. Dedim ya. Umenya nta bwenge mfite, uyu musore namubangamiye. Ageze gutya yaje kureba igisore cyamwitangiye. Yeah. Ageze gutya kumbe arageze gutya aramubona, umukobwa yamuziye. Ni gutya usanga umukobwa gushize mu bibazo, yagiye akaryama akamureka. Hi Sevida, yeah. Çok pardon hocam. Umbabarire mwarimu. Dilemek için gelmiştim. Neje gusaba imbabazi nanone. İyi geceler. Ugire ijoro ryiza. Kumbe ageze gutya. Asi ibi ni iki? Ah! Hari ibyamenetse bimaze kumeneka, ari aritegereza ibyo biramenetse birangirika, ngo urasaba imbabazi ni ibiki? Ahantu ubwira umushyitsi ati taha iwanyu, kubona guhombya ngize gutya, kumbe mama we hari ibyo amennye ari, kumbe kumara kumena ari yarahindutse isura, ari arahinduka. Mama we, bimeze gute? Ibyo biramenetse, ariko ibimenetse tubizi. Çok özür dilerim hocam. Babarira mwarimu hoja. Birden elim gelince. Ati ni ukuboko kwanjye kubisunitse nabishakaga. Ari yagize gutya, niba gihenze, niba ari boro y'amafaranga simbizi, gusa ari byanga byakunda arababaye, yabaye nk'uguye muri koma. Umukobwa arareba nawe aratungurwa, ibi ni iki mama we? Haya basi, arangije gufatira bya birahure atangira kubitoragura n'agahinda kenshi. N'intimba nyinshi ku mutima. Yeah. Hocam eliniz. Uraza gukomereka ibiganza. Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Ubabarire ku bibaye, menya n'amahirwe mfite. Hey! Evet hocam, Mwarimu. Yeah. kaza işte. Ariko yari impanuka, yari impanuka ibaye. Iyi ni impanuka, nta muntu bitabaho, ntundakarire. Yeah. Ben şimdi Reka ngufashe. Çek elini, dokunma. Kumbe ari mama we, ni ubwa mbere mbonye aravuga nabi. Ey! Hari n'igihe wabona umuntu uri umuntu w'umusenzi cyane, ukajya kubona avuze nabi ukagutungura. Ben Reka ngufashe. toplarım hemen. Çek elini, dokunma. Ah, udakozaho n'intoki zawe na gato, udakoraho, udakoraho. Udakoraho. Eh, mama we, ari ati udakoraho. Umukobwa yagize ubwoba, arangiza aragenda, agahinda karamwishe, arangije afata urugendo aragenda. Urugero filime secret, yeah. Ku ruhande sasa kari akantu kamenetse, hari akandi kantu bisa kuno. Yaşar. Yashari. Sen niye işi bırakıyorsun oğlum? Ha? Ati iyo case imeze gute? Derdin ne? Ni ikihe kibazo ufite? Bizden memnun. Sasa Biz ni abapagasi be. çalıştırmıyoruz. Ni we muntu uri kuguhata. Verdim abi. Ne? Iki? Hocaya söz verdim. Vedat. Vedat, ni ibiki byo kujya mbere? Vakası. Hayır. Icyo kibazo cya mwarimu ni ikihe kibazo? Ni ikibazo ki? İşi gücü bıraktık. Sasa ku ruhande bari kuvuga kuri mwarimu, kuri ari. Hoca pilot. Şu aşağı mahalleden Ali Hoca diye Ati ntabwo ari mwarimu, ahubwo amazina ni bamwita ari. biri. Abaturage benshi bafite ibibazo baragenda bakamugana. Tanımıyorum daha. Akunda gufasha abaturage cyane. Ari uwo ni muntu ki? Wigeze umubonaho na mbere? Duydum adını ama Oya, ntabwo muzi piloti. tanımıyorum. Gusa izina ryiwe ni ari, ntabwo tugeze tumubonaho na rimwe. İyi. Mana nyagasani. Tanışalım o zaman. Hey, reka tujya kumureba uwo ari. Sasa ku ruhande afashe umwanzuro wo kujya kureba ari teacher. Hey! Yeah, nta kindi cyabaye. Ku ruhande umukobwa agize ubwoba. Hey! Yangije ibintu by'abandi. Uzi kuba uri mu icumbi ugatangira kwangiza. Gusa mbibutsa kwiba nimwibagirwa kubura subscribe. Yeah. Ku ruhande rurakomanze, ako kanya ari uwakomanze. Açar mısın? Fungura umuryango. Yeah. Lütfen. Imikazi. Yeah. Seni üzmek istemedim. Mbabariye ku bibaye. Yeah. Sasa na ari nawe yicaye hasi, yicaye hasi. Yeah. Sevda. Sevida. Sevda Hanım. Sevida. Kalbinizi kırdığım için üzgünüm. Mbabarire kuba nkomerekeje umutima wawe, mbabarire kuba numye ubabara. Yeah. Yıllardır gözüm Imyaka iciyeho utangiye kumuganirira. yerde paramparça görünce ne yapacağımı bilemedim. Ati icyo gihe hari uwo bashije kuba yapfa nakundaga mu buzima bwanjye bwose. Fragment zaramfashe, kwa kundi ukuntu igisasu giturika, bya bintu bikagenda bikagufata. Ya myuka y'igisasu, icyo gihe imyuka y'igisasu yaramfashe 6 ubwo naburaga uwo muntu nakundaga. yaşındaydım. Yari afite imyaka 6. Yeah. Yari afite imyaka 6. O bayram sabahı Byari mu gitondo. annem kardeşimle benim Ubwo mama wanjye yataklarımızın başucuna birer kar ubwo yafataga skateboard küresi koymuştu. yenda yo mu rubura. Uyandığım en mutlu Icyo gitondo bayram sabahı. nibwo umuvandimwe wanjye yabashije kuba yafata urugendo akagenda, njyewe Birer kar küresi koymuş. n'umuvandimwe wanjye hamwe na mama. Uyandığım en mutlu bayram sabahıydı. Ati uwo munsi navuga ko ari umunsi mwiza. Yeah. De paylaştığımız son mutlulukmuş. Ariko twari twavuze ko ari umunsi w'ibyishimo, ariko ni umunsi nabayeho. Yeah. O bayram annemle babamı kaybettik. Nibwo nabuze mama wanjye ndetse na papa wanjye kuri uwo munsi. Kardeşimi yetiştirme yurdundan kaçar. Icyo gihe umuvandimwe wanjye Sadece kendi yafashe urugendo aragenda, ariko mu kugendagenda atwaye agapira. Ben hep Muvandimwe wanjye kardeşimi ako gapira yafashe küre sayesinde bu kagiye hagati yanjye nawe nk'umuryango. Yafashe agapira, nanjye mfata agapira. Ha belki. Ama güneşten bir umuttu benimki. Ako gapira kabaye ibyizero byanjye nawe nk'urwibutso, kariya gapira yamennye. Bulduğumda diyecektim ki bak annemin bize hediye ettiği kar küresi. Aha utwo dupira uko ari tubiri ko mama yaduhaye, yatuduhaye nk'impano turi abavandimwe. Kardeşinim. Ati umuvandimwe wanjye aragafite. Guba umuvandimwe, kuvuga umuvandimwe akatwereka pilote, byanga byakunda pilote ni umuvandimwe wa Ali, byanga byakunda pilote, kuko turabona rufite agapira kameze nka ka Ali. Pilote byanga byakunda ndabona banasa. Pilote byanga byakunda ni umuvandimwe wa Ali. Mama we, filime yaza yaryoha. Yok işte. Eh! Pilote byanga byakunda ashobora kuba avukana na Ali. Nta kindi cyo ku ruhande, yamubwiye buri kimwe cyose. Kariya agapira amennye amusobanurira icyo ari cyo, ufite amatwi yumvishe ya. Nta kindi cyo ku ruhande, yari amaze kumubwira buri kimwe, nta mpamvu yo kumurakarira cyangwa umukobwa agumarire. Oldu artık. Atuma ari kuba nagukereje. Hadi yatın. Jya kuryama. Kalbinizi kırdığım için üzgünüm. Kandi umbabare kuba nakomerekeje umutima wawe ya. Mukobwa yumvisha uburyo umusore amusaba imbabazi disi, igisore gifite umutima wa kimuntu. Umukobwa akibyumva ariko mpande nyagasani nikigende nikimobere nikimobere we. Hocam. Hujuma ni mwarimu. Özür dilerim. Ngusabye imbabazi, ngusabye imbabazi. Mwabana mwe mwamenya gusaba imbabazi, menya gusaba imbabazi. Çok üzgünüm. Nongeye ngusabye imbabazi nanone. Hey! Mama we, yasabye imbabazi bucamu. Küreyi telafi etmek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Söz. Ati ntabwo namenye kariya gapira icyo gashatse kuba kavuga mu buzima bwawe, kariya gapira namennye yeah. Agize gutya yabonye ari igihe yafataga ibirahuri byamukomerekeje, amufata ikiganza arebe. Mama we, umukobwa yabonye igisore ko mwabana umwe ku nicyo utabona nicyo utabona. Eliniz. Reka ngufashe ikiganza cyawe wakomeretse, ngufashe nyine gutya. Byose yabonye marema agasebe yakomeretse, ikirahuri cyamujombye igihe turagura bya birahuri. Olabilir. Yeah. Bir bakayım isterseniz. Ati nyiteze undebe, reka tugufashe. Oya, nta kibazo mfite, nta kibazo, oya, nta mpamvu yo kumfasha, oya, jya kuryama. Turabazi, turabazi. Gira gutya sasa vida yabonye igisore disi ni cyiza, kugira ngo ubone umusore umeze nk'uyu ni nyenyeri uhari. Umva, jya kuryama, jya kuryama, bwije sikigarewe. İyi geceler. Jya kuryama. Uyu mukobwa ajya kuryama burije. Yeah. Ari afata urugendo ajya kuryama, n'umukobwa nawe afata urugendo ajya kuryama. Bimeze bite, byifashe bite? Papa Bwenge niwe kibasobanurira igitinyiro. Hey! Umukobwa ahari yaratunguwe, umusore wenyine umeze nka Ari wararana n'umukobwa bugacya, nawe wapfa kumubona cyangwa bajye mu nzu ari bonyine buke. Uwo muco waracitse, kereka Papa Bwenge wenyine niwe wahereza mushiki wawe bakararana bugacya, ariko wamuha akazungu ariko sha. Ubu seka iki? Yeah. Burası mı lan? Ni hano na. Cami olmasın? Ni hano. Abi. Hoca nerededir? Camidedir. Ubu bariyo. Nerede olacak? Ashobora kuba agiye mu musigiti. Sen ne duruyorsun oğlum o zaman? Git çağırsana hocayı. Genda umuhamagare. Abdestimiz yok camiye Kandi niyo yaba adahari ntabwo twajya ku musigiti. girecek adamı günaha sokma. Ntabwo twajyayo. Eh? Gira gutya ajya kureba mwarimu, kuma ujya kureba mwarimu. Ha. Muvandimwe. Benim de abdestim yok. Ariko ndumva tutabikora aka kanya, burije cyane. Madem hocalara söz Pamuginga. verip iş bırakıyorsun Wibuke isezerano twagiranye. o zaman abdestsiz de gezme lan. Hadi. Urabizi ibyo nkorera umuntu wananiwe, ndamurigasura njye, nta mikino ngira ye, ndarigasura njyewe maroni. Yaje gukomanga, baje kureba tica, gukomanga ku ruhande. Kapalı abi. Harafunze. Kapalı ya. Ni gute yafunze? Ni gute? Olur mu Vedat? Shaka ko kwagiye mu musigiti, Vedati. Pilot. Pilote ntabwo wabimenya. Be. Bir şeyi de bil. Buri kimwe cyose kirakenewe. Sasa ku ruhande bwatinze. Şu bizim Yaşar değil mi? Uriya si yashira yashiri kureba ku ruhande hari imodoka iparitse. Hayırdır Yaşar, kime bak? Uri aho ngaho ukora iki, yashiriwe? Ali Hoca'ya baktık İlhan amca. Twaje kureba hano tica, oncle we, twaje kureba tica. Kumbe ku ruhande, kumbe disi Mukarukundo dongo ageze gutya akubitana amaso. Sasa ku ruhande barakwereka pilote yakuboneye umukobwa, yakuboneye icyuki pilote, amaso nagahombye. Menya pilote arobye tu, ati jye ntabwo wamubona. Ne zaman gelir? Aza ryari? Namazına gelir. Mu gitondo. Dükkana gider Ajya gutera azani. zaten. Yeah. Ntabwo apfa kumubona. Var. Ne imamı? Bu caminin imamı. Siz Ali Hoca'yı cami imamı mı zannettiniz? Ati ni umukeneye cyane. Değil. Yaşar sen söylemedin mi? Yashara araza kuza kukubwira ibimurenzeho. Yeah. Kumva umukobwa ageze gutya. İyi geceler. Ugira ijoro ryiza musore. Kumva umukobwa ukomeje kurebana nande? Na pilote. Pilote yabonye umukobwa ntahumbye. Nuko biza usanga umugore abagabo bapfuye umugore. Pilote ibitekerezo byagiye ahandi, byagiye ku mukobwa yarobye. Yewe data, yatangiye kumena amaritiro. Kumbe ku ruhande Karukundo Nasıl na nyina gördünüz değil mi? n'intare y'ingore. Arkadaşlar olduğunu nereden çıkardın anne? Ya daha imam olmadığını bile bilmiyorlar. Yahu Meral sen bu Ali Hoca'yı Ariko ntukavuge ari nabi, ari ni amafuta agira no kuvuga uko atari. Sasa uyu mugore ntabwo yishimira ari na gato. Ari hani kurumuna n'uriya musore, ntabwo musobanukiwe uwo ari we, ntabwo muzi uwo ari we yashari. Ben sana şimdi... Sasa ku ruhande Ha? Hazır icyo ngiye gukora aka kanya gel taşına mı yatırayım beni? Ikigori nagera ubu washobora kuba mwimbwiye inkuru mbeshya. Yemin ederim. Ndarahira ku Mana y'imidemo, ndarahira ku Mana. Bunlar abi. Nakubwiye ukuri. Diyoruz ki pilot. Öğrenelim evi. Dukora iki pilote? Alalım evden şu hocayı işte. Uko bigaragara mu nzu nawe urimo. Git. Evden hoca... Ndumva twagenda tukava hakuno ahangaha. Benim bizi cehenneme sokmaya niyetin mi var? Ne yapacağız? Dukora iki? Dukora iki? Geleceğiz. Reka tuzagaruke ikindi gihe. Konuşacağız. Reka tuzagaruke ikindi gihe. Ticaretimize engel oluyorsun diyeceğiz. Malını biz zorla mı satıyoruz diyeceğiz. İsteyen alır, isteyen almaz diyeceğiz. Sen niye bizim adamlarımızı ayartıyorsun diyeceğiz. Hari ibyo nkeneye kubaza mwarimu, urumva ndamushaka cyane. Yine saygımız var. Urumva mugingo, uranyumva. Kimse Kandi njyewe urabizi mu buzima bwanjye bizim hayallerimizle oynayamaz. ndi umuntu udakunda gukina imikino, kandi sinta n'umuntu wari utanyinisha, uranyumva? Tugende, tugende, yeah. Ndi umuntu udakunda gukinishwa ku ruhande. Sen de Ugiye hehe kanyarengwe? Ni subira inyuma, genda we kanyarengwe, subira inyuma. Kazungu neza cyane, nta kindi cyabaye, yeah. Kızım ne arıyorlarmış? Sasa ku ruhande abaturage bari gukwirakwiza ibihuha by'umukobwa wibwe, wibye ibyo bari kuganira ba Alphonsine ntaho bataba, yeah. Meral duydun mu? Mirari yewe. Onun evinin orada bir kızı arıyorlar. Belalısı da sokakları tutmuş. Ati ari bagiye gushakisha mu nzu yiwe, babuze uyu mukobwa. Ari barebye mu nzu yiwe. Allah vere de onun Ari masa. umva, njyewe umukobwa nzi ahantu ari, anzi inyubako arimo. Ndahakeka. Kimin evinden çıkması? Tubwira niyo yari mu yihe nzu. Sasa ku ruhande Ne? Nyina w'umukobwa agiye kurondogora byinshi, Mukarukundo araza. Tamam geldim. Mama, tugende, twakererwe. Anlatırım sonra size. Hadi. Twakererewe, tuzaganira ubutaha. Umugore ashobora kuba azi ahantu ari. Ayıp ya. Mama, nta soni ufite? Wari ugiye kuvuga ibiki? Sasa umugore agiye kurondogora. Sasa bakwe ku ruhande. Biraz geri Ku ruhande hari indi nyubako ihari. seni alacağım. Kumbe ni ari kumwe n'agahungu ke. Sadece 2 gün. Niba ari simbizi. Sasa uzamarayo iminsi 2. Öyle düşün. Yatıp kalkacağız ya. Uzayishimira. Sonra kavuşacağız, tamam mı? Ari kumwe n'akana. Annen- Byanga byakunda kano kana twabonye ku ifoto niko ka ari. Bimeze bite rero mama we? Ni bwate ku ruhande ari inyubako ihari, arovagayo. Sadece 2 gün. Uzamarayo iminsi 2 mwana wanjye, ni akana gatoya. Öyle düşün. Yatıp kalkacağız. Yatıp Uzayishimira. sonra kavuşacağız, tamam mı? Sibyo, ni akana gato. Anneanneni de çok Byiza cyane papa. yorma onu. Uzahura rero na nyogokuru wawe. Yaşlı o. Uzayishimira. Tamam babacığım. Yego papa, ndagushimiye. Ni akana gato cyane, ndetse kano twakabonye ku mafoto kifotonya na ari. Mama we, ku ruhande. Rüstem. Dikkatli kullan, tamam mı? Usiye gutwara imodoka witonze muvandi. Hız yapma bak lütfen. Utware buke buke, ntugire ikibazo. Ni umwana we. Mwana wanjye, ngira umobere. Ni umwana wa ari mu myaka niba ari iya kera simbizi. Burya ni ubwa mbere muri mu gipindi tuyirebera rimwe kuko sobanura online, niyo mpamvu nijya mfata pause ntukajya wikangamo, ujye ubyihanganira. Hey! Hadi bakalım. Sasa mwana wanjye, ugira urugendo rwiza. Ari yasezeye umwana we. Oyuncağım. Ah papa, niba ajya igipupe cyanjye. Ben hemen alıp geliyorum. Reka njye kumuzana igipupe cyiwe. Yok yok. Oya, guma hakuno. Üşümesin şimdi. Aho gutangira imodoka uba uyishyushya. Sen arabayı çalıp Ndaje nyizana igipupe, mwe muntegereje. Nta kindi cyabaye, ari yasubiye kuzana igipupe. Urahanga we mushoferi asigara agize ute, ashyushya akamodoka. Ashoferi wanjye musitazira, oya, ariyubashye, ntabwo namu Yeah. Kumbe kugera hakuno, mama we, ibi ni ibiki mw'abanyarwanda mwe? Ibi ni ibiki? Sasa ari mu kuza azanye igipupe cy'umwana, akamodoka k'abana, imodoka kuyicana, dore ibyabaye ako kanya. Mama we, ibi ni biki? Ariko si ibi ni iki? Imodoka yaraturitse. Imara guturika, ari nibwo fragment zamufashe, ya myuka yavugaga, bya bindi yatuganiriraga ati fragment zaramufashe, ni ya myuka y'igisasu. Hey! Ibi ni biki? Umwana we ese yarapfuye? Mama, umugabo nibwo yiyamiriye. Bimeze bite rero? Yari igitinyiro rutikanga rutavugirwamo, papa bwenge w'utuntu tw'ubwenge. Hey! Byifashe gutoye ayiwe data we, filime yaza yaryoha. Episode 3 kuri The Secret, ndabakunda cyane. Hey! Ubwo kandi nagiye we, bye bye we. Burya ngo akaryoshye ntabwo rehe mwitama. Bibutsa, mobile money yanjye irakora. Ushaka kunshimisha ukadutera morali, mobile money yanjye irakora. Ya. Наш лагерь следующий. Он будет ликвидирован. Людей убивал? Нет. Sasa aka niko gapirika filime gahari. Hey, bakita The Evening Snow, niko bakita. YouTube kareho ati muginga nyitegereze byose birimo ya YouTube yawe, ugakora research. Саша, urakabona. Александр. Hey! YouTube yandikamo Sankara the Future, urabona udufilime twinshi tugiye tugezweho, udufilime tutabona ahandi. Erega mwaherewe ubuntu, sinzi impamvu ahubwo ngewe mutagira gutya ngo munshimishe. Mwaherewe ubuntu. Стараемся вы. Ni gukora filime YouTube ku mafaranga make cyane. Ni Просто выжить. Tuzava hano gute? Tuzatoroka gute? Mama wo, murafunguka. Админ. Murafunguka, tuzava hano gute? Bari babaye nk'abacakara. 12 человек, маск Собибора. Не будем больше прощать. Убьем их всех. Bose mu bice ako kanya batanze itegeko, bose bagombe kuba bapfa. Ako gafilime karahari, ntabwo ari bya bintu ngo ukazasohoka ngo ukazaza, oya, karahari. Abari mu nkambi bose bagiye gomba gupfa, byanga byakunda tugomba gutoroka kare. Yeah, karahari. Hey! Mama we, ibyo byose aka kanya ubishatse wabibona. Andikamo Sankara the Vision kimwe mitiyo muriro. Вопрос. Bye bye bye. Gusezera si icyaha, nahamukanya mu Gihinde. Sankara the Future. Ciao ciao, ndabakunda cyane. We are a chosen, come on! We are a chosen generation. We are a chosen, come on! Chosen Sankara the Future. Gitinyiro forever, Sankara the Future. Feel every inch of it when we intimate. I use my tongue, baby. I leave you sprung.